aha mureba ni mu mujyi wa Kigali muri aya masaha y'umugoroba wakabwibwi nibwo imvura iteye ubwoba imaze kugwa rwose ngira ngo murayibona aha ngaha ni Nyabugogo ku mashyira hamwe reba imvura irimirahagwa rwose biravugwa ko ngo abana bagera muri 30 bamaze kuruhama muri ano mazi gusa nta uramenya niba bakiri bazima cyangwa se nimba hari ikibazo bagize gusa bake muri bamwe babonetse babashijwe kuba bajyanwa kwa muganga ariko ikitwa imvura imeze nabi mw'abantu imvura imeze nabi imeze nabi imvura imiragwa hano mu nkengero za Kigali ikagwa ahantu hose rwose ibintu bimeze nabi cyane imihanda yose yuzuye amazi abantu babuze uburyo batahamenye uyu munsi gahunda yo gutaha iraza kuza kurenga saa sita z'ijoro bitewe n'uko imvura imeze nabi abantu benshi barimo baravuga ngo wasanga ari ya mvura yo ku bwano wa ari imvura yongeye kugaruka kuri uyu munsi kuko iyi mvura ntabwo yari isanzwe imenyerewe mu mujyi wa Kigali ndetse no mu nkengero zaho ibi ni ibintu byari bisanzwe bimenyerewe wenda nka za Kibuye mu Ruhengeri n'ahandi ariko mu mujyi wa Kigali imvura imeze nk'iyi ngiyi ntabwo yari isanzwe imenyerewe dore ko irimira nangiza n'ibintu byinshi cyane babantu baba bafite amaduka bacuruza ibintu biri hasi rwose bo byamaze kwangirika kuri ubu ngubu ndetse abafite imiriro ya miriro ya kera yacaga hasi mu butaka ubu ngubu ndakeka ko rwose nabo bafite impungenge cyane amamodoka ntarimo arabasha no gutambuka kubera ko amazi yamaze kuba menshi apfukiranye umuhanda ndetse n'ahandi n'ahandi ibi byose rero bikaba byabaye kuri uyu mugoroba wa tariki 12 ukwezi no kwa 11 umwaka w'2021 uyu mwaka ukaba ari umwaka ufite ibitangaza byinshi cyane ngira ngo mwarabibonye COVID-19 yaraje none hatangiye kuza n'umwuzure rwose ibintu byo bimeze nabi cyane abarimo barabikurikiranira hafi bo nibo bashobora kuba bakubwira ko ikintu bita kugenda rwose ubu ngubu nta muntu ukibasha kugenda ubuzi bwahagaze abashaka gutaha bo ntibari butahe uyu munsi ubwo ngo haraza kuza guterwa amada araterwa amada menshi cyane bitewe nuko niba hari umwana wagiye gusura undi bakaba bari biryamye imvura nk'iyi ngiyi ikagwa bahita bahurizamo n'ubundi ni gahunda rwose bita biba mawe bita bihurira na mukazajya kumva ngo umwana yavutse mu gihe imvura yari irimiragwa cyangwa se mama akajya mutera stories uko byagenze kugira ngo babashe kuba bamuterinda ariko ubundi rwose iyi mvura nkuko ndimo ndagera nyikwereka muri screen zawe ni ya indi bita rumanura imbaba habanje kugwa amaswe yegeri ni senani imbere yuko ino mvura igwa abantu babanza kugira wenda ngo ni ibintu byoroshye kuko ubundi akenshi iyo imvura iguye cyangwa se imvura igiye kugwa akabanza kugwa isenani cyangwa se insukwegegeri biba bigaragaza ko imvura itari buze kuza kongera kugwa cyane ariko iyo uyu munsi iyo wagira ngo yari gatumwa kugira ngo izikubure ibintu byose ibintu by'imyanda n'ibiki byose byatejwe na COVID iyo ikaba yaje kuza kubikliniga mbese bigira kriya ariko ubundi ebane ibintu rwose ibintu byo ni hatari mu mujyi wa Kigali nkuko nabikubwiye abashanzi barimo barategura amashow barimo baravuga ko ni imvura nk'ingi niramuka iguye show zabo zizahomba bitewe nuko abantu bazanga kuzamo kubera imvura nk'iyingiye bakaba barimo barasaba Imana kuba yayibarinda kure cyangwa se ikayibajyana kure aho babanza bagategura ibitaramo byabo dore ko nejo bundi ahangaha uwo bita umunyikongomani bita Koffi Olomide agiye kuza gutaramira Abanyakigali iyi ni Kasuku Media TV.